Munterera agatebe hano. Ami, urabona ko umuryango wacu twicaye tugaterana, hanyuma twagize abashyitsi bahagarariwe n'umugabo witwa François. François rero yaje ayoboye isibo, amasibo menshi aza ayihagarariye. Umusaza witwa François, si uramuzi? Yaje rero aje kudusaba nk'umuryango. Nk'uko ubibona, avuga ko afite umusore witwa Ndayishimiye Eugene. Eugene uramuzi? Uramuzi. Uriya masengesho se niwe asengera? Hanyuma ndagira ngo munyegereze agatebe hano hino, munyicarizeho mama wa Mina. Ntabwo fura, ntabwo naguha zukusenge. Yarasenze, natwe umuryango turasenga, twishimira kunguka amaboko, ariko ba nyina b'umwana bagira uko babasiga, hanyuma bajya no kubatanga ngo bajye kwagura umuryango, bakongera bakabakikira, umwana akumva ko umubyeyi we yamureze ineza igatera kwiga. Ndagira ngo rero abanze aze hano, hanyuma Amina, uyu musore mpereza uwo mutobe batuzaniye kwa François ngo duhe duhaye uyu musore aba ntije Amina gatoya. Ndabizi ko musaza we afite uburyo yamutoje, bajyaga baganira basenga mu masengesho, ariko ubu ntije uyu mukobwa. Ntugende ugere gutya. Hanyuma ndagira ngo mama wa Mina yigire hino, iyo Mina yongere yicare ku bibero bye, yumve uko umubyeyi atetesha umwana. Hanyuma uyu muryango wa François, niba uze Eugene, urabwira mama wawe aragira icyo akubwira. Hanyuma agira mwumvishe mwa basore mwe, nta se protocole mwadufashije, nta muntu uzi, hmm? Erega nabonye bagafotoza babaye benshi. Babaye benshi, ariko niba nk'umwanya yegere hano, umwana yongera atetere ku biro bya nyina. Niko iwacu dutoza. Amina twaramutoje, tumwigisha gusenga, ariko hari n'impuguro mama amubwira ati: "Rero mwana, twagutanze mukobwa wacu, twarasenze, none twifuje ko wunga umuryango. Genda wicare ku biro bya mama wawe, yongera akubwire icyo ku muryango twabikoze, kandi ko ba nyogosenge bagutanze na ba so wanyu." Hanyuma wongere wicare ugubwe neza. Hanyuma mama wawe namara kukuha impuguro, yubwire François icyo gukora. Se ni abakobwa bazi guhozara? Koko koko iwacu mwajyaga mutarama, mugataramira mwana. Hanyuma Voilà. Niko iwacu tubigenza. Iyo umwana agiye, turabanza tukamwibutsa ibibero bya ba nyina. Reka ahaguruke rero, hanyuma sabe ko nawe yatwemereye ko Eugene amuzi, hanyuma ubundi duharire wa musore wacu mukuru. Bariya basore se uzimo ninde? Urabona bari batuzaniye koperative, ariko bamwitwereka umuntu witwa Ndayishimiye Eugene. Niba umuzi utwemerere, uyu musa dufashe yigire hino. Fara, ngira ngo umukobwa wari wansabye ni uyu nguyu, ariko afite musaza we. Ubwo nawe uragira icyo ubabwira. Ngeragira ngo mpanure umukobwa wacu, mubwire ko amasengesho ye yasenze natwe tugasenga yaduhaye umuryango mwiza wa Celestine uhagarariwe nawe, kandi ukaba wasinikiye umusore witwa Ndayishimiye Eugene. Rero ndagira ngo akumpe, ariko Amina mwari mwadusabye n'uyu nguyu. Ni Byukusenge. Iwacu turabyuka tugasenga, hanyuma imigisha nkamwe mukaza. Imana iduhane umugisha. Sabira umwerekeza. Yego. Atambuke. Akwegeye. Ngayo rero nguko umusore wanjye ashobora gufasha, ashobora kugufasha kugumya kuyobora Amina. Mwanyemerera muramutse. Muramutse rwose. Neza harya igisigo ni iki? Ngo ni rusaro rwanze kwesa rusarese umusore musekeye ukamusiga ati songa y'ururimi. Maguma guma guma guma. Amashyi. Hanyuma rero nabonye uri kumwe na musaza wawe, kandi nabonye nawe ageze igihe cyo kuba mu nka, ntiyakiriwe kagasa n'ubwoya bwazo. Hanyuma rero Safa, aho ngeze sinkireba kure cyane, ahubwo nagira ngo nze gusaba. Eugene nasanga ari we, ubwo barahura. Turabona wa mutima watimbyaga nk'ubutaka bw'imuhanga bwatashye mu ifuku wahagaze. Hanyuma rero ibindi bisigaye reka tubiharire umuhungu wawe. Ni ukuri kw'Imana, ngira ngo murabona Eugene yamwenyuye, amenyo yagaragaye, ariko nubwo mwakwishima, amashyira impundu mwokabyarana. Maze Eugene, Byukusenge ureba avuye kwiga i Londres, indege yamuzanye yahageze, ariko ari kumwe na musaza we. Ni ukuri kw'Imana, musaza we yanze kumurekura. Eugene, tera intambwe wigira imbere. Aho ngaho Eugene, ngaho tambuka usuhuza amina wawe kugira ngo musaza we muhure. Ubwo sinzi icyo urakora, uramanza wikiranure na musaza we. Amashyi y'ubundi mwuka abyarana mumuhe amashyi y'impundu. Umusore wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, hanyuma si ubwo ngubwo mugiye gutyo. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo mbyemera. Ongera niba umwumvira akantu ku gahanga. Yewe, amashyi n'impundu rwose, amashyi n'impundu yo, amashyi n'impundu. Ndasaba Eugene, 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 ngwino, ngwino, ngwino rwose. Abagaragu mube mugiye, mugende mu byicaro hariya, mube mugiye. Mube mugiye. Hanyuma kugira ngo aya mafoto aze kugaragara neza aho ngaho, Eugene, ngaho gira ikintu nkorera rwose. Maje kumuramutsa, reka turebe ibintu Eugene agiye gukora. Nimuza kubona ibyiza kandi bishimishije, turaza kuboha amashyi, turaza guhuza ibiganza rwose. Agira umugaragu umwe wigira hino, umugaragu umwe rwose yigire hino.